Ariko Imana ije gukinga isengero, kandi yambwiye ngo noneho ninzikinga, urufunguzo ndarwibikira, mfite ahantu kure ndi burushyire, umwana w'umuntu atapfa gutinyuka kugera. Isengero zahindutse nk'ibigo by'amasoresherezo aho guhinduka ahantu hakiza ubugingo. Nta kabuza mushumba. Ariko nta nubwo uri umushumba, uri igishumba. Nimushake munance kangahe, ni ukuri nta muntu w'umutambyi wo gusambana, ntibikabeho nawe ya rwose. Nta rupasiteri, umupasiteri muzima ntasambana. Igisambana aba ari igipasiteri, nubwo banyita amazina mushaka n'andi munyita. Nta muhanuzi wo gusambana. None abenshi mufite abana, nta n'imbaraga mufite zo kubisobanura abagore mwashatse. Ye baba we, yemwe baririmbyi kazi, ndabwira igitsina gore n'abadiyakoni, harimo abahetse abana bataraba abagabo. Ijisho ry'Uwiteka ryarabibonye, bitumye Imana iza nk'igisiga igwiriye urusengero kubw'ubwo busambanyi. Abenshi mwakuyemo inda, bari kwiyita abakobwa, muri abicanyi, muri indaya. Imana ije nk'igisiga igwiriye urusengero. Wowe uraje uvuye iyo ngiyo, ntabwo tuzi iyo uturutse, ngo baguhaye kuyobora paruwasi. Uri umujyamo, uri umukoboyi, uri umuniga, nawe ubwawe urabizi. Nawe wakubwira ngo usenge iminsi 3 ntiwabishobora. None ngo uri umushumba. Uri umushumba wa yahe matungo? Aho ntugira ngo ikiremwa muntu ni inka, ni amatungo, ni ingurube, ni ihene? Aho Imana ije kubikurikirana. Umuntu wese wicaye kwa iriya ntebe atabiherewe uburenganzira nijoro, igiti Imana itateye cyose ije kukirimbura. Bimitse abatambyi ntabizi, n'ibiyimikira bashyiraho ibikomangoma, Imana atari yo yabikoze. Ariko Imana ije gukinga isengero, kandi yambwiye ngo noneho ninzikinga, urufunguzo ndarwibikira, mfite ahantu kure ndi burushyire, umwana w'umuntu atapfa gutinyuka kugera. Isengero zahindutse nk'ibigo by'amasoresherezo aho guhinduka ahantu hakiza ubugingo. Kubw'ibyo mwishe isezerano n'indahiro mwari mwararahiranye n'Imana. Bapasiteri, muribuka murahira Imana bimikisha amavuta yuko mutazanywe n'ibihembo, aho bazabashyira hose nta rubanza? None se ubu niko biri? Ubu biracyari ukuragira umukumbi, cyangwa muri budget z'amafaranga? Muri aha abadiyakoni mwagiye muhangara gufata abahanuzi b'Imana. Ninde wafata Perezida wa Repubulika akamucecekesha? Harya yagubwa neza? Mwibuke ko mwazaniye imivuma benshi, ingo zanyu, ababakomokaho n'imiryango yanyu. Muzi ko ari imikino. Bapantekote, mwibuke ko hari amategeko twari dufite twagenderagaho, twubahaga Imana. Kandi burya nta n'igihugu kitagira amategeko. Ngira ngo no mu muco wacu w'Abanyarwanda tugira kirazira. Kirazira uzajya ubisanga mu ntara no mu turere, hari aho banditse ngo kirazira. Bene data, natwe ku bagenzi bajya mu ijuru twagiraga kirazira mu rwego rw'itorero. Ariko uyu munsi wa none hari ibyagiye bizirurwa bitewe n'indamu n'ibyo abantu bagamije. Mwishe isezerano mwari mwarasezeranye Imana kuyikorera. Icya mbere ari ukwita ku mukumbi mugeza kuri Kirisito. Ariko ubu ntabwo icyerekezo ari umukumbi, icyerekezo ni cash. Nicyo kibazo. Kabiri, ikindi, umuntu yakora ibyaha, yakwica, yaroga, yasambana, icy'ingenzi ni uko abazanira amafaranga. Nta kindi kigamijwe, ni amafaranga. Ese muri kureba nubwo mwayakurikiye abahaye amahoro? Mwari muzi ko intebe zanyu abenshi umwuka w'Imana yasanze akanyereka ziteye mu marimbi, abenshi bari kurigitana nazo, ari intebe zuzuye zimeze nk'izisize amazahabu ariko z'ibyubahiro? Ikibabaje, bamwe bararigita za ntebe agasibangana, abandi nabo babona za ntebe bakarwanira kuza kuzicaramo. Ntibamenye ko ari ibibajyana mu rwobo rwo kurimbuka. Mu gihe cyose mutari gukora ibyo Data wo mu ijuru ashaka, muri gukora ibyo abantu bashaka, ntimwumvire Imana, ni ukuri ntimuzabura guhura n'amakuba. Niba uzi ko uri kujya mu ijuru, utandukana n'amoko y'isi, tandukana n'ubuhutu. Amazuru avamo ibimwira koko. Pantekote mbere nta Buhutu n'Ubututsi, ariko iyi minsi ya none kugira ngo baguhe inshingano bamwe, hari aho ugera ugasanga ni amazuru. Amazuru yabaye amazuru. Niba ari Umuhutu riravano rikagera iriya, irindi iriya, niba ari Umututsi rigera iriya hakurya harya. Ayo mazuru mwimitse mu mitima, bakaguha ubudiyakoni, rizakoropa urusengero, uzarikubisha hasi. Imana iraje yakubita igiti, ibyo bizuru mwimitse bizabashwanyagurikiraho. Ubwami bw'Imana si ubw'amagambo. Irema Imana irema Adamu na Eva, Abahutu babumbwe ryari? Abatutsi babumbwa ryari? Mu wuhe mwaka? Igitabo kigaragaza Abahutu n'Abatutsi igihe babumbiwe ni hehe, ko muri gupfa ubusa? Iraje nk'igisiga, igwiriye urusengero, ije itunguranye mu buryo mutatekerezaga. Nkaboneraho kubwira abaririmbyi: Imana irababaye ku bw'ubusambanyi bwuzuye mu makorari. Imana irababaye we, Imana irababaye ku bw'uburaya bwuzuye mu makorari, irababaye kubwo kugambanirana, mukamena amaraso atariho urubanza. Ese Imana iririmbirwa n'abakire gusa, ko ari amakorari yasinye yuko umuntu udafite amafaranga atakwinjiramo? Yemwe, yemwe baririmbye, Imana izabahembera iki? Aho nimugira ngo ni ugucuranga ibyuma, mission ni ukugura ibyuma. Nimushake ingingo ibarengera imirimo. Ntibiteye isoni kubona korari, igihugu cyose cyuzuye amakorari, nta n'imwe yavuga ngo reka tujyane byibuze n'umuneke kwa muganga, mu nzu z'imbohe? Muravuga Yesu wo ku munwa gusa, nta bikorwa. Koko mwibuke ko yigeze kumbwira ngo Abanyarwanda bazasonza kugeza ubwo umuntu azajya yayura urwasaya, kongera kuruhuza ntibikunde kubera inzara. Mushaka ubwami bw'Imana. Kandi yarambwiye ngo iyi nzara ntizakangwa n'abategetsi bakomeye, naho izahakomanga ihinjire, naho izagerayo. Ariko ngo abubaha Uwiteka, abo bose bakumvira Imana, ifite uko irabigenza, nk'uko yatabaye Abanyegiputa, Abisiraheli muri Egiputa mu byago 10 byose, ikarengera Abisiraheli, ni nako abantu bayitonnyeho Imana ifite uruhisho rwayo ukuntu igiye kubigenza. Turaguhimbaje, Imana yaremye ijuru n'isi. Dushimye kwera kwawe, wowe wicaye kuri ya ntebe y'icyubahiro, uri kumwe n'ibizima n'abakuru. Uhimbazwa, Uwera. Nta wundi mwami ubaho, nta n'uzigera abaho umeze nkawe. None Data mwiza, Uwera wa Isiraheli, niba ngutonnyeho ukabishima, wemere isengesho ryanjye. Icyo ngusabye rwose ntukinyime, unyemerere ijambo ngiye kuvuga nyir'ibinjyana mu rubanza. Ubu butumwa ngiye gutanga, Uwiteka Nyiringabo, ni ukuri ume kubuvuga uko wabumpaye, Data mwiza, ntongere ntagabanije. Uhagarare, Mwami Imana, ku kanwa kanjye, uburire abatuye isi. Nuko rero, Data mwiza, kandi abo rigera mu matwi bose, Uwiteka Nyiringabo, haboneka impinduka, ugabanye kurimbuka kwa benshi, wongere gukizwa, ugamburuza ibyo umwanzi aba yagambiriye. Mana Data, izina ryawe ryonyine gusa aba ariryo ryubahwa mu isi y'abariho, abazima n'abapfuye. Izina ryawe ryubahwe, ndetse n'ikuzimu ryubahwe. Mu ijuru ho risanzwe ryubahwa, ariko na hano mu isi izina ryawe rihimbazwe. Urakoze kubyumvishije, ni mu izina rya Kirisito Yesu, amen. Muraho, muraho yemwe. Ni Riziki Chantal, nagarutse. Naherukanaga namwe bene Data bari hirya no hino mu gihugu cyacu u Rwanda, ibihugu by'abaturanyi, Kongo, Burundi, Tanzania, Uganda, Afurika, ni ukuri za Zambia, aho hose muri Amerika, ndabasuhuje cyane. Muri aho yemwe, mu Burayi, muri aho, muri aho, ni ukuri Umwami Yesu ashimwe cyane. Ku bw'ibyo ndongeye ndagarutse. Twaherukanaga mu mwaka w'2020, nubwo hari benshi bagiye bavuga yuko ngo naje, bagashyiraho utuntu twinshi, ngo bakoranye ibiganiro na Riziki, ni ukubeshya, nagarutse. Murakoze cyane. Reka dusome ijambo ry'Imana. Hari ijambo riboneka mu gitabo cy'umuhanuzi Hoseya. Hoseya ibice 8 ku murongo wa 1, turagarukira ku murongo wa 4. Ijambo ubu ni ubutumwa Imana impaye kubwira abantu. Ibice 8 ku murongo wa 1 kugeza ku wa 5, aravuga ngo: "Shyira impanda mu kanwa, azaza nk'igisiga agwira urusengero rw'Uwiteka, kuko bishe isezerano ryanjye, bakica amategeko yanjye. Bazantakira bati: 'Imana yacu, twebwe Abisiraheli turakuzi, twebwe Abisiraheli turakuzi.' Isiraheli yataye ibyiza, nawe umwanzi azamuhiga. Bimitse abami ntabitegetse, bishyiriraho ibikomangoma ntabizi, biremeye ibigirwamana mu ifeza yabo n'izahabu yabo, bituma bacibwa." Amen. Ubu ni ubutumwa Imana yampaye gutangariza itorero ngo: "Shyire impanda mu kanwa, azaza nk'igisiga agwira urusengero rw'Uwiteka." Imana yambwiye ko igarutse ku itorero kandi ije nk'igisiga. Iyo igisiga kije kikaza ku nzu yawe, ntabwo kikumenyesha, kiza gitunguranye. N'Imana ni uko ije nk'igisiga, itunguye itorero. Yigeze kumpa ubutumwa imbwira ko isengero zikinzwe, ntabwo yigeze imbwira yuko zakinguwe. Cyakoze muri ibi bihe yanganirije isanze mu nzozi, Imana imbwira ko ngo bafunguje imfunguzo z'icurano, barazifungura. Imana irabareka ngo urebe ko wenda haraba impinduka. Rwose mwarakinguye, murabizi. Atese ubwo riziki ntiwari wavangiwe? Nanjye narasenze, mbaza Imana ngo: "Ibi bintu ko benshi bambwira ngo ko zafunguwe?" Imana irambwira ngo: "Ni ukuri, ntabwo ari njyewe Uwiteka wakinguye, ni abana b'abantu, ariko ndabaretse ngo ndebe ko bakwisubiraho hakagira impinduka. Ndaje nk'igisiga ngwira urusengero." Ku bw'ibyo Imana irambwira ngo uko yari yazikinze bwa mbere, mukabasha kubona imfunguzo, mukazicura, mukongera mugakingura, Uwiteka ariyiziye. Yemwe matorero, Imana yera yo mu ijuru iraje, igarutse gukinga isengero. Ntabwo nzi umunsi cyangwa ukwezi, sinzi n'umwaka, wenda wasanga ari kera, ntawamenya, ariko Imana ije gukinga isengero. Kandi yambwiye ngo noneho ninzikinga, urufunguzo ndarwibikira, mfite ahantu kure ndi burushyire, umwana w'umuntu atapfa gutinyuka kugera, ngira rushyira imuhengeri. Nuko ahangaha ngwira urusengero rw'Uwiteka, kuko bishe isezerano ryanjye, bakica n'amategeko yanjye. Ndabwira aho mbarizwa, mwibuke isezerano barokore ba Pantekote, ADEPR, mwasengeraga mu kuri no mu mwuka, mugaha Imana umwanya, Imana ikabereka inzira mukwiriye gucamo. Mwari mwaragiranye isezerano rikomeye cyane ry'uko muzayizanaho abantu. Yaje gutungurwa n'uko aho kuzana abantu, mwahindutse intumwa z'amafaranga, boshya abasoresha. Isengero zahindutse nk'ibigo by'amasoresherezo aho guhinduka ahantu hakiza ubugingo. Ku bw'ibyo mwishe isezerano n'indahiro mwari mwararahiranye n'Imana. Bapasiteri, muribuka murahira Imana bimikisha amavuta yuko mutazanywe n'ibihembo, aho bazabashyira hose nta rubanza? None se ubu niko biri? Ubu biracyari ukuragira umukumbi cyangwa muri budget z'amafaranga? Imana ikambwira ngo mbabwire ngo bishe isezerano. Tugeze ku rwego Imana ivuga, umuhanuzi uvuze agahura n'akaga Imana imunyuzemo. Kandi ryaritwaga itorero ry'umwuka. Ese ubu noneho ni itorero ry'iki, niba mudahaye umwanya urubuga ngo ikoreremo? Rimwe na rimwe abahanuzi bagahura n'akaga, mugatera amabuye abahanuzi babatumweho, abandi mukabicisha. Ubu noneho. Ko Imana igarutse murabigenza ute, ko itari butume igiye kwiyizira mukibonanira? Muri aha abadiyakoni mwagiye muhangara gufata abahanuzi b'Imana. Ninde wafata Perezida wa Repubulika akamucecekesha? Harya yagubwa neza? Mwibuke ko mwazaniye imivumo benshi, ingo zanyu, ababakomokaho n'imiryango yanyu, muzi ko ari imikino. Twikomereze. Kuko bishe isezerano ryanjye, ngo bakica amategeko yanjye. Bapantekote, mwibuke ko hari amategeko twari dufite twagenderagaho, twubahaga Imana. Kandi burya nta n'igihugu kitagira amategeko. Ngira ngo no mu muco wacu w'Abanyarwanda tugira kirazira. Kirazira uzajya ubisanga mu ntara no mu turere, hari aho banditse ngo kirazira. Bene Data, natwe ku bagenzi bajya mu ijuru twagiraga kirazira mu rwego rw'itorero, ariko uyu munsi wa none hari ibyagiye bizirurwa bitewe n'indamu n'ibyo abantu bagamije. Mwishe isezerano mwari mwarasezeranye Imana kuyikorera. Icya mbere ari ukwita ku mukumbi mugeza kuri Kirisito, ariko ubu ntabwo icyerekezo ari umukumbi, icyerekezo ni cash. Nicyo kibazo. Kabiri, ikindi, umuntu yakora ibyaha, yakwica, yaroga, yasambana, icy'ingenzi ni uko abazanira amafaranga. Nta kindi kigamijwe, ni amafaranga. Ese muri kureba nubwo mwayakurikiye abahaye amahoro? Mwari muzi ko intebe zanyu abenshi Umwuka w'Imana yasanze akanyereka ziteye mu marimbi, abenshi bari kurigitana nazo, ari intebe zuzuye zimeze nk'izisize amazahabu ariko z'ibyubahiro. Ikibabaje, bamwe bararigita za ntebe agasibangana, abandi nabo babona za ntebe bakarwanira kuza kuzicaramo, ntibamenye ko ari ibibajyana mu rwobo rwo kurimbuka. Mu gihe cyose mutari gukora ibyo Data wo mu ijuru ashaka, muri gukora ibyo abantu bashaka, ntimwumvire Imana, ni ukuri ntimuzabura guhura n'amakuba. Bishe isezerano, bica n'amategeko. Tugeze ku rwego rwo gushyingira abageni batwite ngo tudakunda tukabura abayoboke. Tugeze ku rwego umuntu akora agata urugo, agashaka umugore wa kabiri, itorero rigasibanganya kubera amafaranga, mukica amategeko, ibyategetswe, umuntu agahabwa inshingano. Mwari muzi ko kera umuntu yajyaga ahabwa ubudiyakoni Imana yarabanje no kubivugaho, igahagurutsa n'abahanuzi ikabyemeza, akaba ariyo yimika umuntu akaba pasiteri, ari Imana yamwimitse? None ubu turashyiraho ngo amashuri, hari kwimikwa amashuri. Umuhanuzi Yeremiya yaranditse ibice 8 umurongo w'9 ngo abanyabwenge baramwaye, baramwaye, abiyita abanyabwenge kandi barafashwa. Ubwenge bubarimo ni bwenge kise. Ni gute muragira umukumbi, ingo zigasenyuka buri munsi mubireberera, ubusambanyi bukaba bwinshi mu makorari, ukagira ngo mission igamijwe ni ukugura ibyuma no guceza umuziki gusa, ni ukugura amanifomu? Harya ku munsi w'urubanza nibyo muzamurikira Imana? Mujya mwibuka ko ibi bintu muzabibazwa? Ibi bintu mujya mubitekerezaho ko ibi bintu bifite iherezo? Harya koroniza yabanje kubateguza? Ntabwo twibutse indege zahagaze mu kirere, imodoka zibwiriza guhagarara, amato arahagarara? Si inkorora n'ibicurane byahagaritse amaraso abantu tukabura umutekano? Ako si akamenyetso gato, yemwe abatuye isi mwabonye? None kuki wumva ko ubu buzima buzakomeza gutyo gusa? Uri bishe amategeko. Ni gute waba uri umukirisitu bakagushyira muri Compassion, ukarigisa imitungo y'imfubyi, ukandikamo abana bawe wo kwandika imfubyi, abana bawe ukabahindura imfubyi, ukiyica n'umugore wawe ukamwica? Nuko harya urumva abo bana uri kubasabira umugisha? Uragira ngo abo bana hari amahoro, hari undi mugisha bazagira uretse imivumo y'amarira ya za mfubyi, y'abana bazandushye? Niho benshi abantu bananira bagahinduka n'ibirara, kandi ntacyo wabikoraho kuko ababyeyi mwarangije kwiyica mu buryo bw'umwuka. Twikomereze. Ahangaha avuze ngo kuko bishe isezerano ryanjye, bakica amategeko yanjye, bazanakira bati: "Mana yacu, twebwe abarokore, Abisiraheli, turakuzi." Yewe, abantu benshi bajya bavuga bagakora ibyanga. Imana yicaye ku ntebe y'imbabazi. Yayicayeho uri kureba iyo ntebe, uzi uko isa? Niba ihagaze urabizi? Uzi ko n'ibizima bine bitemererwa kureba Imana mu maso? Aho kugira ngo iyo ntebe wapfa kuyireba y'umuriro, wapfa kuhareba? Uzi ko na Mose yasabye kureba Imana, Imana ikamubwira ngo uramutse umbonye wapfa? None ni gute muri kwihesha amahoro? Ejo rero muratatse ngo Imana, ngo twebwe Abisiraheli, twebwe Abakirisitu, abarokore, turakuzi. Hari icyo bita amatakirangoyi, akaga kaje. Nuko bene data, shuti za Kirisito, ahangaha Imana ntinejejwe no kurimbuka kwanyu. Imana iri kumbwira ngo yemwe bantu mwiyitirira izina ry'Uwiteka, yaba abavugabutumwa, mwagiye mukora ibyangwa n'amaso y'Imana. Niba uri kumvira ijwi aka kanya, usabwa kwiyarura ukatura ibyaha. Bantu mwagiye musambana ndetse mukabyara hanze mu nshoreke, nimwiyarure, kuko uburakari bwotsa bw'Uwiteka bugiye kubamanukira. Nta kabuza mushumba, ariko nta nubwo uri umushumba, uri igishumba. Nimushake munance kangahe, ni ukuri nta muntu w'umutambyi wo gusambana, ntibikabeho ntoya rwose. Nta rupasiteri, umupasiteri muzima ntasambana. Igisambana aba ari igipasiteri, nubwo banyita amazina mushaka n'andi munyita. Nta muhanuzi wo gusambana. None abenshi mufite abana, nta n'imbaraga mufite zo kubisobanura abagore mwashatse. Ye baba we, yemwe baririmbyikazi, ndabwira igitsina gore n'abadiyakoni, harimo abahetse abana bataraba abagabo. Ijisho ry'Uwiteka ryarabibonye, bitumye Imana iza nk'igisiga igwiriye urusengero kubw'ubwo busambanyi. Abenshi mwakuyemo inda, bari kwiyita abakobwa, muri abicanyi, muri indaya. Imana ije nk'igisiga igwiriye urusengero. Muzanye akaga mu gihugu, muzanye akaga ku batuye isi. Bazanakira bati: "Imana yacu, twebwe abarokore turakuzi, usanzwe ugira imbabazi, utinda kurakara." Yo, harya bakubise umwana wayo itareba? Yewe, abantu bakina n'iyi Mana muragira ngo irakinishwa. Muribuka Yesu ari muri Getsemani avuga ngo: "Data, iki gikombe kindenge." Harya Imana yaramuretse kiramurenga? Yarakigotomeye, yambikwa ubusa mu ruhame rw'abantu, arafungwa, arakubitwa, yambikwa amahwa. Hari n'aho yatatse ngo: "Data, ni iki kikundekesheje?" Harya byatumye Imana yururuka? Mutinye Imana itararwaniye kuri Yesu Kirisiti umwana w'Imana, itararwaniye aho, izarwanira kuri wowe? No ngo: "Mana yacu, twebwe Abisiraheli turakuzi." Ngo Isiraheli yataye ibyiza. Ndibuka ngikizwa, amaparuwasi za Nyarugenge bafataga amasengesho, mugasasa ibirago n'intebe, mukumva mudakeneye no kuzicaraho, mukarambya, mukatura ibyaha mu ruhame. None reka data, ni mu matwi, kubera ko abenshi buzuye ibizira, ibiganza byabo byuzuye amaraso. Ntimwahangara kwatura. Kubera iki? Kuko benshi mufite ipfunwe n'ikimwaro, kuko ibyanyu bigiye ahagaragara. Ni ukuri ntabwo mwabona inzira yo kunyuramo. Niyo mpamvu habayeho intebe ya penetesiya yaje mu kirokore. Abenshi ni ugutwikira. Kubera iki? Ni ukuri ntabwo nta nzira mwabona yo kunyuramo, kubera ibintu mwicaranye, kubera ibintu mutindikiriye. Ndibuka rwose za Rubonobono, bibare, mwicara hasi ku karago mukamara iminsi 3, umwuka w'Imana akururuka, abantu bagasenga, mubatizwa mu mwuka. Ariko usa ubu hari n'umupasiteri wabyemera ko bibaho? Abenshi ari abamanyura amazi. Isiraheli yataye ibyiza. Pantekote abarokore babaga bakundanye, buzuranye urukundo. None mwuzuye amoko, abenshi ni Abajyama, ni Abahutu, Abatutsi, ni Abatwa. Ye baba we, muri Abazigaba, muri Abega. Nakurikiranye iby'aya moko ngo y'Abazigaba, Abasinga, ngo Abega, ngo numva n'ibibahagarariye mu kubikurikirana, ngo niba ngo Abega bahagarariwe n'igikeri. Buriya niba ukikitwa umwega, urumva ko nuhura n'igikeri uzajya ugisuhuza ati: "Muraho banyakubahwa." Umuntu ukikibara mu moko, uri kure y'ubwami bw'Imana. Niba ukikibona nk'umusinga hafi aho ngaho, niba uzi ko uri kujya mu ijuru, utandukana n'amoko y'isi, tandukana n'ubuhutu. Amazuru avamo ibimwira koko. Pantekote mbere nta buhutu n'ubututsi, ariko iyi minsi ya none kugira ngo baguhe inshingano bamwe, hari aho ugera ugasanga ni amazuru. Amazuru yabaye amazuru. Niba ari umuhutu riravano rikagera iriya, irindi iriya, niba ari umututsi rigera iriya hakurya harya. Ayo mazuru mwimitse mu mitima, bakaguha ubudiyakoni, rizakoropa urusengero, uzarikubisha hasi. Imana iraje yakubita igiti, ibyo bizuru mwimitse bizabashwanyagurikiraho. Ubwami bw'Imana si ubw'amagambo. Irema Imana irema Adamu na Eva, abahutu babumbwe ryari? Abatutsi babumbwa ryari? Mu wuhe mwaka? Igitabo kigaragaza abahutu n'abatutsi igihe babumbiwe ni hehe? Ko muri gupfa ubusa, ko ahubwo muhasanga mugira n'isano, mwebwe munavukana, ugasanga uri kwica so wanyu, ugasanga uri kwica, uri kurwanya nyokorome, uramuhiga kubera umubisha ari we Satani. Yemwe abigisha b'amadini, aho kwereka abantu ko Satani ari umugome, mwaramutwikiriye, ahubwo muri kwereka abantu ko ubwabo ari bo bagome, mugategana iminsi aho kugira ngo mukangurire abantu gushaka ubwami bw'ijuru. Yemwe abanyamoko, ubwami bw'Imana bubari kure, ntibishoboka ko wabwinjiramo. Waba uri umushumba, waba uri bishopu, ntaryo uzinjiramo uri umunyamoko, keretse abatandukanye n'ibyaha byo mu isi. Ahangaha ngo Isiraheli yataye ibyiza, nawe umwanzi azaguhiga. Niyo mpamvu nta mahoro muri iki gihe cya none mu byerekeranye n'uru rugendo rujya mu ijuru. Huzuyemo ibintu byinshi kubwo guta umuco mwiza wa gikirisito, kuko twarinjiranwe, bitumye umwanzi atugenza uko abishaka, ari kuduhiga. Nuko twikomereze ku murongo wa 4. Imana iravuga ngo bimitse abami ntabitegetse. Aha handira ijambo, ubyumva abyitondere, umwuka uko yabimbwiye ngo bimitse abami ntabitegetse, bishyiriraho ibikomangoma ntabizi. Imana yantumye ngo mbwire umuntu wese wahawe inshingano atarazihawe nijoro ngo igiti cyose Imana itateje kurandura. Iraje ku itorero, ije gusukura igiti cyose Imana yera itateye, ije kukirimbura uko byamera kose. Wowe uraje uvuye iyo ngiyo, ntabwo tuzi iyo uturutse, ngo baguhaye kuyobora paruwasi, uri umujyamo, uri umukoboyi, uri umuniga, nawe ubwawe urabizi. No wakubwira ngo usenge iminsi 3 ntiwabishobora, none ngo uri umushumba. Uri umushumba w'ayahe matungo? Aho ntugira ngo ikiremwa muntu ni inka, ni amatungo, ni ingurube, ni ihene? Aho Imana ije kubikurikirana. Umuntu wese wicaye kwa iriya ntebe atabiherewe uburenganzira nijoro, igiti Imana itateye cyose ije kukirimbura. Bimitse abatambyi ntabizi, n'ibiyimikira bashyiraho ibikomangoma Imana atari yo yabikoze. Ibyo rero biteye Imana kugaruka nk'igisiga. Kubwira ubu butumwa, Imana yarambwiye ngo iragarutse, ije gufunga isengero, iraje irazifunze. Yaberetse ino abantu murasakuza ngo byakomeye, byacitse. Imana ije kubereka ikirenge cyayo. Murabigenza mute? Nibeshurira ikirenge ko ari ino mwabonye, biragenda biti? Imana yarambwiye ngo mbwire abantu ngo yavuze konji, ariko hari ibitararuhutse. Harya telefone zabonye konji, iraje nazo izihe konji. Hari abatarigeze bajya muri guma mu rugo, Imana ije kubashyira muri guma mu nzu, muruhuke. Yemwe n'abaganga babona akaruhuko. Iraje nk'igisiga, igwiriye urusengero, ije itunguranye mu buryo mutatekerezaga. Nkaboneraho kubwira abaririmbyi, Imana irababaye kubw'ubusambanyi bwuzuye mu makorari. Imana irababaye we, Imana irababaye kubw'uburaya bwuzuye mu makorari, irababaye kubwo kugambanirana, mukamena amaraso atariho urubanza. Ese Imana iririmbirwa n'abakire gusa? Ko ari amakorari yasinye yuko umuntu udafite amafaranga atakwinjiramo. Yemwe, yemwe baririmbye, Imana izabahembera iki? Aho nimugira ngo ni ugucuranga ibyuma, mission ni ukugura ibyuma. Nimushake ingingo ibarengera imirimo. Ntibiteye isoni kubona korari, igihugu cyose cyuzuye amakorari, nta n'imwe yavuga ngo reka tujyane byibuze n'umuneke kwa muganga, mu nzu z'imbohe? Muravuga Yesu wo ku munwa gusa, nta bikorwa. Koko Imana yo mu ijuru yambwiye ngo abaririmbyi mwibuke guhamagarwa kwanyu. Byaba biteye agahinda n'imvune mugira mu murimo w'Imana, ariko abenshi mumeze nk'abaherekeje umugeni. Muzarebe umugeni n'umukwe aba ari abantu babiri, ariko abamuherekeza usanga abenshi ari ubushyo. Kandi igitangaje, umugeni nubwo waba usanzwe umuzi, nubwo mwaba mubana mu nzu, kuko ari umugeni, uwo ari we wese aba akeneye kumureba. Ariko igitangaje, ari umukwe, ari umugeni, bose baba bitonze, nta jambo baba bafite. Iyo bababwiye ngo mwicare, baricara, muhaguruke, barahaguruka. Babigirizaho ngana. Ariko isaha ibi zaba saa 4, igicuku kije, ijoro rije, umukwe afata ijambo atitaye ko uri nyirasenge w'umugeni, waba utaha mu kindi gihugu, waba utaha mu ntara ya kure, nta tike ufite, aravuga ati mwese musohoke mugende. Ntabwo wamuzana ati ndarara hehe ko ndi nyirasenge w'umukwe? Aravuga ati nushaka urare muri bordure, ibyo birakureba. Icy'ingenzi nari nkeneye ni umugeni wanjye. Igihe kirageze, Yesu aje gutwara umugeni we. Kandi mugeni, nawe witegure, wiboneze, kuko utunguwe no kuza k'umukwe. Imana ibishimirwe. Nuko rero nkabwira abafite inshingano, nushaka uba uyobora na groupe y'amasengesho, yewe, Imana ije kukubaza abo wayoboye aho wabagejeje. Ntabwo Imana yabatumye kwigisha amazu n'amamodoka, ntiyabatumye kurya utwa rubanda. Bahanuzi, ntiyabatumye kurya imitsi ya rubanda, gukangisha abantu ngo nutatanga aya mafaranga ngo Imana irakwica, ngo zana amafaranga ngo ubwire kanyarira, ngo utangire igitambo, ngo zana ngo miliyoni zingahe wabona ari nimero yo hanze. Ni ukuri kose, abesha amafaranga agiye kubapfira ubusa. Ndabwira hano abihano iwacu, Imana yarambwiye ngo kwambara neza bigezweho, gutunga amazu n'amamodoka bigezweho, ngo ariko imbere byose bigiye guta agaciro. Tunga amafaranga menshi ku makonte, abenshi mugiye kubura icyo muyamaza. Ayo mafaranga agiye kubabera imfabusa. Muhungu, umujinya ugiye gutera abandi. Abagore mwanitse ibibero, n'abakobwa mwaranitse, muhumure, Imana yera yo mu ijuru ije kubanurira. Muhumure, Imana ije kwanura ibyanitswe byose. Yego, tugiye gusenga. Ngabonera no kubwira, ariko ntaribagirwa, sinareka kubwira aba batinganyi baje kwihisha mu nsengero, ko umugabo ateruta undi mugabo ngo naragukunze, ngo urabitekerezaho iki? Ariko ubwira mugenzi we w'umugabo ngo none ngo ndashaka ko icyo ukeneye cyose ngikemura. Uri kubwira mugenzi wawe w'umugabo. Ntavuga batinganya, abantu bakayoberwa ibyo ari byo. Ni abagabo basambanya abandi bagabo, ni abasore bari gusambana n'abandi basore, ku buryo umusore mugenzi wawe akubona akakwishisha, akagira ubwoba. Harya ngo uburenganzira bwanyu burahari. Yewe, waba muri Amerika, aho muri hose, Imana yo mu ijuru ni hehe? Mwibuke iri jambo rivuga ngo Imana irakomeye. Nta hantu Imana itagera, ibasha no kukurasa umwambi uri i Burayi ukakugeraho. Kandi mwibuke ko yicaye mu ijuru, ntabwo ari ngombwa ngo imanuke mu Rwanda. Aho waba uri hose, isi irayikontorora n'akantu gato cyane. Batinganyi yemwe, uzi ko namenye ko disi ngo habaho n'abantu biyitirira Imana, ngo ari abapasiteri bitingana? Abo Uwiteka bamanuriye inkota mu mutwe, kuko hari ibintu Imana irambiwe. Imana imanuye ibyorezo, Imana imanuye ibyorezo, amakuba ku batuye isi. Hari ibyaha yahaze Imana, hari ibyaha yahaze Imana. Imanuye inzara mu gihugu cyacu. Iyi nzara, mwibuke ko yigeze kumbwira ngo Abanyarwanda bazasonza kugeza ubwo umuntu azajya yayura urwasaya, kongera kuruhuza ntibikunde, kubera inzara. Mushaka ubwami bw'Imana. Kandi yarambwiye ngo iyi nzara ntizakangwa n'abategetsi bakomeye, naho izahakomanga ihinjire. Naho izagerayo. Ariko ngo abubaha Uwiteka, abo bose bakumvira Imana, ifite uko irabigenza, nk'uko yatabaye Abanyegiputa, Abisiraheli muri Egiputa mu byago 10 byose, ikarengera Abisiraheli, ni nako abantu bayitonnyeho Imana ifite uruhisho rwayo ukuntu igiye kubigenza. Ariko Imana igarutse ije nk'igisiga mu bintu igwiriye ni urusengero, ije kuzikinga kuko yashatse mu marira w'ubura. Kadusenge. Ndaguhimbaje Mucunguzi wanjye, ndakubashye Mwami w'abantu. Niwe gitare gitangaza amahanga yose y'abari mu isi, niweho mbaraga zimira izindi, niwe bwugamo bwacu, niwe ntare yo mu muryango wa Yuda, ukaba igishyitsi cyo kwa Dawidi. Izina ryawe ni iryera. Niba tugutonnyeho ukabishima, wemere ubusabe bwacu, uramire ubugingo bwa benshi, abaguye ubegure, abasinziriye ubakangure. Garuka ku itorero ryawe Mana Data, wongere ukangure abantu bawe. Ntabwo twifuza ko barimbuka, ariko Data, niba tukugiriyeho umugisha, tabara ubugingo bwa benshi kuko burimbutse, kandi amaso ya benshi arahumye, nta mbaraga zo kubireba, kuko benshi bari kuramya ibigirwamana, abandi bakaba bari kubararira ibidafite umumaro. Ndakwinginze ngo wongere ukangure ubwonko bw'abantu, bibuke ko mu ijuru hari Imana. Urakoze kubyumvishije kandi kutabaye, ni mu izina rya Yesu, amen. Ariko Imana ije gukinga isengero, kandi yambwiye ngo noneho ninzikinga urufunguzo ndarwibikira, mfite ahantu kure ndi burushyire, umwana w'umuntu atapfa gutinyuka kugera. Isengero zahindutse nk'ibigo by'amasoresherezo aho guhinduka ahantu hakiza ubugingo. Nta kabuza mushumba, ariko nta nubwo uri umushumba, uri igishumba. Nimushake munance kangahe, ni ukuri nta muntu w'umutambyi wo gusambana, ntibikabeho nawe rwose. Nta rupasiteri, umupasiteri muzima ntasambana. Igisambana aba ari igipasiteri, nubwo banyita amazina mushaka n'andi munyita. Nta muhanuzi wo gusambana. None abenshi mufite abana, nta n'imbaraga mufite zo kubisobanura abagore mwashatse. Ye baba we, yemwe baririmbyi kazi, ndabwira igitsina gore n'abadiyakoni, harimo abahetse abana bataraba abagabo. Ijisho ry'Uwiteka ryarabibonye, bitumye Imana iza nk'igisiga igwiriye urusengero kubw'ubwo busambanyi. Abenshi mwakuyemo inda, bari kwiyita abakobwa, muri abicanyi, muri indaya. Imana ije nk'igisiga igwiriye urusengero. Wowe uraje uvuye iyo ngiyo, ntabwo tuzi iyo uturutse, ngo baguhaye kuyobora paruwasi. Uri umujyamo, uri umukoboyi, uri umuniga, nawe ubwawe urabizi. No wakubwira ngo usenge iminsi 3 ntiwabishobora, none ngo uri umushumba. Uri umushumba we yahe matungo? Aho ntugira ngo ikiremwa muntu ni inka, ni amatungo, ni ingurube, ni ihene? Aho Imana ije kubikurikirana. Umuntu wese wicaye kwa iriya ntebe atabiherewe uburenganzira nijoro, igiti Imana itateye cyose ije kukirimbura. Bimitse abatambyi ntabizi, n'ibiyimikira bashyiraho ibikomangoma, Imana atari yo yabikoze. Ariko Imana ije gukinga isengero, kandi yambwiye ngo noneho ninzikinga urufunguzo ndarwibikira, mfite ahantu kure ndi burushyire, umwana w'umuntu atapfa gutinyuka kugera. Isengero zahindutse nk'ibigo by'amasoresherezo aho guhinduka ahantu hakiza ubugingo. Kubw'ibyo mwishe isezerano n'indahiro mwari mwararahiranye n'Imana. Bapasiteri, muribuka murahira Imana bimikisha amavuta yuko mutazanywe n'ibihembo, aho bazabashyira hose nta rubanza? None se ubu niko biri? Ubu biracyari ukuragira umukumbi, cyangwa muri budget z'amafaranga? Muri aha abadiyakoni mwagiye muhangara gufata abahanuzi b'Imana. Ninde wafata Perezida wa Repubulika akamucecekesha? Harya yagubwa neza? Mwibuke ko mwazaniye imivumo benshi, ingo zanyu, ababakomokaho n'imiryango yanyu, muzi ko ari imikino. Bapantekote, mwibuke ko hari amategeko twari dufite twagenderagaho, twubahaga Imana. Kandi burya nta n'igihugu kitagira amategeko. Ngira ngo no mu muco wacu w'Abanyarwanda tugira kirazira. Kirazira uzajya ubisanga mu ntara no mu turere, hari aho banditse ngo kirazira. Bene Data, natwe ku bagenzi bajya mu ijuru twagiraga kirazira mu rwego rw'itorero, ariko uyu munsi wa none hari ibyagiye bizirurwa bitewe n'indamu n'ibyo abantu bagamije. Mwishe isezerano mwari mwarasezeranye Imana kuyikorera. Icya mbere ari ukwita ku mukumbi mugeza kuri Kirisito, ariko ubu ntabwo icyerekezo ari umukumbi, icyerekezo ni cash. Nicyo kibazo. Kabiri, ikindi, umuntu yakora ibyaha, yakwica, yaroga, yasambana, icy'ingenzi ni uko abazanira amafaranga. Nta kindi kigamijwe, ni amafaranga. Ese muri kureba nubwo mwayakurikiye abahaye amahoro? Mwari muzi ko intebe zanyu abenshi umwuka w'Imana yasanze akanyereka ziteye mu marimbi, abenshi bari kurigitana nazo, ari intebe zuzuye zimeze nk'izisize amazahabu ariko z'ibyubahiro. Ikibabaje, bamwe bararigita za ntebe agasibangana, abandi nabo babona za ntebe bakarwanira kuza kuzicaramo. Ntibamenye ko ari ibibajyana mu rwobo rwo kurimbuka. Mu gihe cyose mutari gukora ibyo Data wo mu ijuru ashaka, muri gukora ibyo abantu bashaka, ntimwumvire Imana, ni ukuri ntimuzabura guhura n'amakuba. Niba uzi ko uri kujya mu ijuru, utandukana n'amoko y'isi, tandukana n'ubuhutu. Amazuru avamo ibimwira koko. Pantekote mbere nta buhutu n'ubututsi, ariko iyi minsi ya none kugira ngo baguhe inshingano bamwe, hari aho ugera ugasanga ni amazuru. Amazuru yabaye amazuru. Niba ari umuhutu riravano rikagera iriya, irindi iriya, niba ari umututsi rigera iriya hakurya harya. Ayo mazuru mwimitse mu mitima, bakaguha ubudiyakoni, rizakoropa urusengero, uzarikubisha hasi. Imana iraje yakubita igiti, ibyo bizuru mwimitse bizabashwanyagurikiraho. Ubwami bw'Imana si ubw'amagambo. Irema Imana irema Adamu na Eva, abahutu babumbwe ryari? Abatutsi babumbwa ryari? Mu wuhe mwaka? Igitabo kigaragaza abahutu n'abatutsi igihe babumbiwe ni hehe? Ko muri gupfa ubusa? Iraje nk'igisiga igwiriye urusengero, ije itunguranye mu buryo mutatekerezaga. Nkaboneraho kubwira abaririmbyi: Imana irababaye ku bw'ubusambanyi bwuzuye mu makorari. Imana irababaye we, Imana irababaye ku bw'uburaya bwuzuye mu makorari, irababaye kubwo kugambanirana, mukamena amaraso atariho urubanza. Ese Imana iririmbirwa n'abakire gusa? Ko ari amakorari yasinye yuko umuntu udafite amafaranga atakwinjiramo? Yemwe, yemwe baririmbye, Imana izabahembera iki? Aho nimugira ngo ni ugucuranga ibyuma, mission ni ukugura ibyuma. Nimushake ingingo ibarengera imirimo. Ntibiteye isoni kubona korari, igihugu cyose cyuzuye amakorari, nta n'imwe yavuga ngo reka tujyane byibuze n'umuneke kwa muganga, mu nzu z'imbohe? Muravuga Yesu wo ku munwa gusa, nta bikorwa. Koko mwibuke ko yigeze kumbwira ngo Abanyarwanda bazasonza kugeza ubwo umuntu azajya yayura urwasaya kongera kuruhuza ntibikunde kubera inzara. Mushaka ubwami bw'Imana. Kandi yarambwiye ngo iyi nzara ntizakangwa n'abategetsi bakomeye, naho izahakomanga ihinjire, naho izagerayo. Ariko ngo abubaha Uwiteka, abo bose bakumvira Imana, ifite uko irabigenza, nk'uko yatabaye Abanyegiputa, Abisiraheli muri Egiputa mu byago 10 byose, ikarengera Abisiraheli, ni nako abantu bayitonnyeho Imana ifite uruhisho rwayo ukuntu igiye kubigenza. Turaguhimbaje Imana yaremye ijuru n'isi, dushimye kwera kwawe wowe wicaye kuri ya ntebe y'icyubahiro, uri kumwe n'ibizima n'abakuru, uhimbazwa uwera. Nta wundi mwami ubaho, nta n'uzigera abaho umeze nkawe. None Data mwiza, Uwera wa Isiraheli, niba ngutonnyeho ukabishima, wemere isengesho ryanjye. Icyo ngusabye rwose ntukinyime, unyemerere ijambo ngiye kuvuga ntiribe mu rubanza. Ubu butumwa ngiye gutanga, Uwiteka Nyiringabo, ni ukuri ume kubuvuga uko wabumpaye. Data mwiza, ntongere ntagabanije, uhagarare Mwami Imana ku kanwa kanjye. Uburira abatuye isi. Nuko rero, Data mwiza, kandi abo rigera mu matwi bose, Uwiteka Nyiringabo, haboneka impinduka, ugabanye kurimbuka kwa benshi, wongere gukizwa, ugamburuza ibyo umwanzi aba yagambiriye. Mana Data, izina ryawe ryonyine gusa aba ariryo ryubahwa mu isi y'abariho, abazima n'abapfuye. Izina ryawe ryubahwe, ndetse n'ikuzimu ryubahwe. Mu ijuru ho risanzwe ryubahwa, ariko na hano mu isi izina ryawe rihimbazwe. Urakoze kubyumvishije, ni mu izina rya Kirisito Yesu, amen. Muraho, muraho yemwe. Ni Riziki Chantal, nagarutse. Naherukanaga namwe bene Data bari hirya no hino mu gihugu cyacu u Rwanda, bihugu by'abaturanyi, Kongo, Burundi, Tanzania, Uganda, Afurika, ni ukuri za Zambia, aho hose muri Amerika, ndabasuhuje cyane. Muri aho yemwe, mu Burayi, muri aho, muri aho, ni ukuri Umwami Yesu ashimwe cyane. Ku bw'ibyo ndongeye ndagarutse. Twaherukanaga mu mwaka w'2020, nubwo hari benshi bagiye bavuga yuko ngo naje, bagashyiraho utuntu twinshi, ngo bakoranye ibiganiro na Riziki, ni ukubeshya, nagarutse. Murakoze cyane. Reka dusome ijambo ry'Imana. Hari ijambo riboneka mu gitabo cy'umuhanuzi Hoseya, Hoseya ibice 8 ku murongo wa mbere, turagarukira ku murongo wa kane. Ijambo ubu ni ubutumwa Imana impaye kubwira abantu. Ibice 8 ku murongo wa mbere kugeza ku wa gatanu, aravuga ngo: "Shyira impanda mu kanwa, azaza nk'igisiga agwira urusengero rw'Uwiteka, kuko bishe isezerano ryanjye, bakica amategeko yanjye. Bazantakira bati: 'Imana yacu, twebwe Abisiraheli turakuzi, twebwe Abisiraheli turakuzi.' Isiraheli yataye ibyiza, nawe umwanzi azamuhiga. Bimitse abami ntabitegetse, bishyiriraho ibikomangoma ntabizi, biremeye ibigirwamana mu ifeza yabo n'izahabu yabo, bituma bacibwa." Amen. Ubu ni ubutumwa Imana yampaye gutangariza itorero ngo: "Shyire impanda mu kanwa, azaza nk'igisiga agwira urusengero rw'Uwiteka." Imana yambwiye ko igarutse ku itorero kandi ije nk'igisiga. Iyo igisiga kije kikaza ku nzu yawe, ntabwo kikumenyesha, kiza gitunguranye. N'Imana ni uko ije, ije nk'igisiga, itunguye itorero. Yigeze kumpa ubutumwa imbwira ko isengero zikinzwe, ntabwo yigeze imbwira yuko zakinguwe. Cyakoze muri ibi bihe yanganirije isanze mu nzozi, Imana imbwira ko ngo bafunguje imfunguzo z'icurano, barazifungura. Imana irabareka ngo urebe ko wenda haraba impinduka. Rwose mwarakinguye, murabizi. Atese ubwo Riziki ntiwari wavangiwe? Nanjye narasenze, mbaza Imana ngo: "Ibi bintu ko benshi bambwira ngo ko zafunguwe?" Imana irambwira ngo: "Ni ukuri, ntabwo ari njyewe Uwiteka wakinguye, ni abana b'abantu, ariko ndabaretse ngo ndebe ko bakwisubiraho hakagira impinduka. Ndaje nk'igisiga ngwira urusengero." Ku bw'ibyo Imana irambwira ngo uko yari yazikinze bwa mbere, mukabasha kubona imfunguzo, mukazicura, mukongera mugakingura, Uwiteka ariyiziye. Yemwe matorero, Imana yera yo mu ijuru iraje, igarutse gukinga isengero. Ntabwo nzi umunsi cyangwa ukwezi, sinzi n'umwaka, wenda wasanga ari kera, ntawamenya, ariko Imana ije gukinga isengero. Kandi yambwiye ngo noneho ninzikinga, urufunguzo ndarwibikira, mfite ahantu kure ndi burushyire, umwana w'umuntu atapfa gutinyuka kugera, ngira rushyira imuhengeri. Nuko ahangaha ngwira urusengero rw'Uwiteka. Kuko bishe isezerano ryanjye, bakica n'amategeko yanjye. Ndabwira aho mbarizwa, mwibuke isezerano, barokore ba Pantekote, ADEPR, mwasengeraga mu kuri no mu mwuka, mugaha Imana umwanya, Imana ikabereka inzira mukwiriye gucamo. Mwari mwaragiranye isezerano rikomeye cyane ry'uko muzayizanaho abantu. Yaje gutungurwa n'uko aho kuzana abantu mwahindutse intumwa z'amafaranga, boshya abasoresha. Insengero zahindutse nk'ibigo by'amasoresherezo aho guhinduka ahantu hakiza ubugingo. Ku bw'ibyo mwishe isezerano n'indahiro mwari mwararahiranye n'Imana. Bapasiteri, muribuka murahira Imana babimikisha amavuta yuko mutazanywe n'ibihembo, aho bazabashyira hose nta rubanza? None se ubu niko biri? Ubu biracyari ukuragira umukumbi, cyangwa muri budget z'amafaranga? Imana ikambwira ngo mbabwire ngo bishe isezerano. Tugeze ku rwego Imana ivuga, umuhanuzi uvuze agahura n'akaga Imana imunyuzemo. Kandi ryaritwaga itorero ry'umwuka. Ese ubu noneho ni itorero ry'iki, niba mudahaye umwanya urubuga ngo ikoreremo? Rimwe na rimwe abahanuzi bagahura n'akaga, mugatera amabuye abahanuzi babatumweho, abandi mukabicisha. Ubu noneho ko Imana igarutse, murabigenza ute, ko itari butume igiye kwiyizira mukibonanira? Muri aha abadiyakoni mwagiye muhangara gufata abahanuzi b'Imana. Ninde wafata Perezida wa Repubulika akamucecekesha? Harya yagubwa neza? Mwibuke ko mwazaniye imivumo benshi, ingo zanyu, ababakomokaho n'imiryango yanyu. Muzi ko ari imikino. Twikomereze. Kuko bishe isezerano ryanjye, ngo bakica amategeko yanjye. Bapantekote, mwibuke ko hari amategeko twari dufite twagenderagaho, twubahaga Imana. Kandi burya nta n'igihugu kitagira amategeko. Ngira ngo no mu muco wacu w'Abanyarwanda tugira kirazira. Kirazira uzajya ubisanga mu ntara no mu turere, hari aho banditse ngo kirazira. Bene Data, natwe ku bagenzi bajya mu ijuru twagiraga kirazira mu rwego rw'itorero. Ariko uyu munsi wa none hari ibyagiye bizirurwa bitewe n'indamu n'ibyo abantu bagamije. Mwishe isezerano mwari mwarasezeranye Imana kuyikorera. Icya mbere ari ukwita ku mukumbi mugeza kuri Kirisito. Ariko ubu ntabwo icyerekezo ari umukumbi, icyerekezo ni cash. Nicyo kibazo. Kabiri, ikindi, umuntu yakora ibyaha, yakwica, yaroga, yasambana, icy'ingenzi ni uko abazanira amafaranga. Nta kindi kigamijwe, ni amafaranga. Ese muri kureba, nubwo mwayakurikiye, abahaye amahoro? Mwari muzi ko intebe zanyu abenshi umwuka w'Imana yasanze akanyereka ziteye mu marimbi, abenshi bari kurigitana nazo, ari intebe zuzuye zimeze nk'izisize amazahabu ariko z'ibyubahiro? Ikibabaje, bamwe bararigita za ntebe agasibangana, abandi nabo babona za ntebe bakarwanira kuza kuzicaramo. Ntibamenye ko ari ibibajyana mu rwobo rwo kurimbuka. Mu gihe cyose mutari gukora ibyo Data wo mu ijoro ashaka, muri gukora ibyo abantu bashaka, ntimwumvire Imana, ni ukuri ntimuzabura guhura n'amakuba. Bishe isezerano, bica n'amategeko. Tugeze ku rwego rwo gushyingira abageni batwite ngo tudakunda tukabura abayoboke. Tugeze ku rwego umuntu akora agata urugo, agashaka umugore wa kabiri, itorero rigasibanganya kubera amafaranga. Mukica amategeko, ibyategetswe, umuntu agahabwa inshingano. Mwari muzi ko kera umuntu yajyaga ahabwa ubudiyakoni Imana yarabanje no kubivugaho, igahagurutsa n'abahanuzi ikabyemeza, akaba ariyo yimika umuntu akaba pasiteri, ari Imana yamwimitse? None ubu turashyiraho ngo amashuri, hari kwimikwa amashuri. Umuhanuzi Yeremiya yaranditse ibice 8 umurongo w'9 ngo abanyabwenge baramwaye. Baramwaye abiyita abanyabwenge kandi barafashwa. Ubwenge bubarimo ni bwenge kise. Ni gute muragira umukumbi, ingo zigasenyuka buri munsi mubireberera, ubusambanyi bukaba bwinshi mu makorari, ukagira ngo mission igamijwe ni ukugura ibyuma no guceza umuziki gusa, ni ukugura amanifomu? Harya ku munsi w'urubanza nibyo muzamurikira Imana? Mujya mwibuka ko ibi bintu muzabibazwa? Ibi bintu mujya mubitekerezaho ko ibi bintu bifite iherezo? Harya koroniza yabanje kubateguza? Ntabwo twibutse indege zahagaze mu kirere, imodoka zibwiriza guhagarara, amato arahagarara? Si inkorora n'ibicurane byahagaritse amaraso abantu, tukabura umutekano? Ako si akamenyetso gato, yemwe abatuye isi mwabonye? None kuki wumva ko ubu buzima buzakomeza gutyo gusa? Uri bishe amategeko. Ni gute waba uri umukirisitu bakagushyira muri compassion, ukarigisa imitungo y'imfubyi, ukandikamo abana bawe, kwandika imfubyi, abana bawe ukabahindura imfubyi, ukiyica n'umugore wawe ukamwica? Nuko harya urumva abo bana uri kubasabira umugisha? Uragira ngo abo bana hari amahoro, hari undi mugisha bazagira uretse imivumo y'amarira ya za mfubyi, y'abana bazandushye? Niho benshi abantu bananira bagahinduka n'ibirara, kandi ntacyo wabikoraho kuko ababyeyi mwarangije kwiyica mu buryo bw'umwuka. Twikomereze ahangaha. Ngo ahangaha avuze ngo kuko bishe isezerano ryanjye, bakica amategeko yanjye, bazanakira bati: "Mana yacu, twebwe abarokore Abisiraheli turakuzi." Yewe, abantu benshi bajya bavuga bagakora ibyanga, Imana yicaye ku ntebe y'imbabazi. Yayicayeho uri kureba? Iyo ntebe uzi uko isa? Niba ihagaze urabizi? Uzi ko n'ibizima bine bitemererwa kureba Imana mu maso? Aho kugira ngo iyo ntebe wapfa kuyireba y'umuriro, wapfa kuhareba? Uzi ko na Mose yasabye kureba Imana, Imana ikamubwira ngo uramutse umbonye wapfa? None ni gute muri kwihesha amahoro? Ejo rero muratatse ngo Imana, ngo twebwe Abisiraheli, twebwe abakirisitu, abarokore turakuzi. Hari icyo bita amatakirangoyi, akaga kaje. Nuko bene data, nshuti za Kirisito, ahangaha Imana ntinejejwe no kurimbuka kwanyu. Imana iri kumbwira ngo yemwe bantu mwiyitirira izina ry'Uwiteka, yaba abavugabutumwa, mwagiye mukora ibyangwa n'amaso y'Imana. Niba uri kumvira ijwi aka kanya, usabwa kwiyarura ukatura ibyaha. Bantu mwagiye musambana ndetse mukabyara hanze mu nshoreke, nimwiyarure kuko uburakari bwotsa bw'Uwiteka bugiye kubamanukira. Nta kabuza mushumba, ariko nta nubwo uri umushumba, uri igishumba. Nimushake munance kangahe, ni ukuri nta muntu w'umutambyi wo gusambana, ntibikabeho ntoya rwose. Nta rupasiteri, umupasiteri muzima ntasambana. Igisambana aba ari igipasiteri, nubwo banyita amazina mushaka n'andi munyita. Nta muhanuzi wo gusambana. None abenshi mufite abana, nta n'imbaraga mufite zo kubisobanura abagore mwashatse. Ye baba we, yemwe baririmbyikazi, ndabwira igitsina gore n'abadiyakoni, harimo abahetse abana batari ab'abagabo. Ijisho ry'Uwiteka ryarabibonye, bitumye Imana iza nk'igisiga igwiriye urusengero kubw'ubwo busambanyi. Abenshi mwakuyemo inda, bari kwiyita abakobwa, muri abicanyi, muri indaya. Imana ije nk'igisiga igwiriye urusengero. Muzanye akaga mu gihugu, muzanye akaga ku batuye isi. Bazanakira bati: "Imana yacu, twebwe abarokore turakuzi, usanzwe ugira imbabazi, utinda kurakara." Yo, harya bakubise umwana wayo itareba? Yewe, abantu bakina n'iyi Mana muragira ngo irakinishwa? Muribuka Yesu ari muri Getsemani avuga ngo: "Data, iki gikombe kindenge." Harya Imana yaramuretse kiramurenga? Yarakigotomeye, yambikwa ubusa mu ruhame rw'abantu, arafungwa, arakubitwa, yambikwa amahwa. Hari n'aho yatatse ngo: "Data, ni iki kikundekesheje?" Harya byatumye Imana yururuka? Mutinye Imana itararwaniye kuri Yesu Kirisiti umwana w'Imana. Itararwaniye aho izarwanira kuri wowe. No ngo Mana yacu, twebwe Abisiraheli turakuzi. Ngo Isiraheli yataye ibyiza. Ndibuka ngikizwa, amaparuwasi za Nyarugenge bafataga amasengesho, mugasasa ibirago n'intebe, mukumva mudakeneye no kuzicaraho, mukarambya, mukatura ibyaha mu ruhame. None reka data, ni mu matwi, kubera ko abenshi buzuye ibizira, ibiganza byabo byuzuye amaraso, ntimwahangara kwatura. Kubera iki? Kuko benshi mufite ipfunwe n'ikimwaro, kuko ibyanyu bigiye ahagaragara. Ni ukuri ntabwo mwabona inzira yo kunyuramo. Niyo mpamvu habayeho intebe ya penetesiya yaje mu kirokore. Abenshi ni ugutwikira. Kubera iki? Ni ukuri ntabwo nta nzira mwabona yo kunyuramo, kubera ibintu mwicaranye, kubera ibintu mutindikiriye. Ndibuka rwose za Rubonobono, Bibare, mwicara hasi ku karago mukamara iminsi 3, umwuka w'Imana akururuka, abantu bagasenga, mubatizwa mu mwuka. Ariko usa ubu hari n'umupasiteri wabyemera ko bibaho? Abenshi ari abamanyura amazi. Isiraheli yataye ibyiza. Pantekote abarokore babaga bakundanye, buzuranye urukundo. None mwuzuye amoko. Abenshi ni Abajyama, ni Abahutu, Abatutsi, ni Abatwa. Ye baba we, muri Abazigaba, muri Abega. Nakurikiranye iby'aya moko, ngo y'Abazigaba, Abasinga, ngo Abega, ngo numva n'ibibahagarariye mu kubikurikirana. Ngo niba ngo Abega bahagarariwe n'igikeri, buriya niba ukikitwa Umwega, urumva ko nuhura n'igikeri uzajya ugisuhuza ati: "Muraho ba nyakubahwa." Umuntu ukikibara mu moko, uri kure y'ubwami bw'Imana. Niba ukikibona nk'umusinga hafi aho ngaho, niba uzi ko uri kujya mu ijuru, utandukana n'amoko y'isi, tandukana n'ubuhutu. Amazuru avamo ibimwira koko. Pantekote mbere nta buhutu n'ubututsi, ariko iyi minsi ya none, kugira ngo baguhe inshingano bamwe, hari aho ugera ugasanga ni amazuru. Amazuru yabaye amazuru. Niba ari Umuhutu riravano rikagera iriya, irindi iriya, niba ari Umututsi rigera iriya hakurya harya. Ayo mazuru mwimitse mu mitima, bakaguha ubudiyakoni, rizakoropa urusengero, uzarikubisha hasi. Imana iraje yakubita igiti, ibyo bizuru mwimitse bizabashwanyagurikiraho. Ubwami bw'Imana si ubw'amagambo. Irema, Imana irema Adamu na Eva, Abahutu babumbwe ryari? Abatutsi babumbwa ryari? Mu wuhe mwaka? Igitabo kigaragaza Abahutu n'Abatutsi igihe babumbiwe ni hehe? Ko muri gupfa ubusa, ko ahubwo muhasanga mugira n'isano, mwebwe munavukana, ugasanga uri kwica so wanyu, ugasanga uri kwica, uri kurwanya nyokorome, uramuhiga kubera umubisha ari we Satani. Yemwe abigisha b'amadini, aho kwereka abantu ko Satani ari umugome, mwaramutwikiriye, ahubwo muri kwereka abantu ko ubwabo ari bo bagome, mugategana iminsi aho kugira ngo mukangurire abantu gushaka ubwami bw'ijuru. Yemwe abanyamoko, ubwami bw'Imana bubari kure, ntibishoboka ko wabwinjiramo. Waba uri umushumba, waba uri bishopu, ntaryo uzinjiramo uri umunyamoko, keretse abatandukanye n'ibyaha byo mu isi. Ahangaha ngo Isiraheli yataye ibyiza, nawe umwanzi azaguhiga. Niyo mpamvu nta mahoro muri iki gihe cya none mu byerekeranye n'uru rugendo rujya mu ijuru. Huzuyemo ibintu byinshi kubwo guta umuco mwiza wa gikirisito, kuko twarinjiranwe, bitumye umwanzi atugenza uko abishaka, ari kuduhiga. Nuko twikomereze ku murongo wa 4. Imana iravuga ngo bimitse abami ntabitegetse. Aha handira ijambo, ubyumva abyitondere umwuka uko yabimbwiye, ngo bimitse abami ntabitegetse, bishyiriraho ibikomangoma ntabizi. Imana yantumye ngo mbwire umuntu wese wahawe inshingano atarazihawe nijoro, ngo igiti cyose Imana itateje kurandura. Iraje ku itorero, ije gusukura igiti cyose Imana yera itateye, ije kukirimbura uko byamera kose. Wowe uraje uvuye iyo ngiyo, ntabwo tuzi iyo uturutse, ngo baguhaye kuyobora paruwasi, uri umujyamo, uri umukoboyi, uri umuniga, nawe ubwawe urabizi. No wakubwira ngo usenge iminsi 3 ntiwabishobora, none ngo uri umushumba. Uri umushumba w'ayahe matungo? Aho ntugira ngo ikiremwa muntu ni inka. Ni amatungo, ni ingurube, ni ihene. Aho Imana ije kubikurikirana. Umuntu wese wicaye kwa iriya ntebe atabiherewe uburenganzira nijoro, igiti Imana itateye cyose ije kukirimbura. Bimitse abatambyi ntabizi, n'ibiyimikira bashyiraho ibikomangoma, Imana atari yo yabikoze. Ibyo rero biteye Imana kugaruka nk'igisiga. Kubwira ubu butumwa, Imana yarambwiye ngo iragarutse, ije gufunga isengero, iraje irazifunze. Yaberetse ino abantu murasakuza ngo byakomeye, byacitse. Imana ije kubereka ikirenge cyayo. Murabigenza mute? Nibeshurira ikirenge ko ari ino mwabonye, biragenda biti? Imana yarambwiye ngo mbwire abantu ngo yavuze konji, ariko hari ibitararuhutse. Harya telefone zabonye konji, iraje nazo izihe konji. Hari abatarigeze bajya muri guma mu rugo, Imana ije kubashyira muri guma mu nzu. Muruhuke yemwe, n'abaganga babona akaruhuko. Iraje nk'igisiga, igwiriye urusengero, ije itunguranye mu buryo mutatekerezaga. Nkaboneraho kubwira abaririmbyi, Imana irababaye ku bw'ubusambanyi bwuzuye mu makorari. Imana irababaye we, Imana irababaye ku bw'uburaya bwuzuye mu makorari, irababaye kubwo kugambanirana, mukamena amaraso atariho urubanza. Ese Imana iririmbirwa n'abakire gusa? Ko ari amakorari yasinye yuko umuntu udafite amafaranga atakwinjiramo? Yemwe yemwe baririmbye, Imana izabahembera iki? Aho nimugira ngo ni ugucuranga ibyuma, mission ni ukugura ibyuma. Nimushake ingingo ibarengera imirimo. Ntibiteye isoni kubona korari igihugu cyose cyuzuye amakorari, nta n'imwe yavuga ngo reka tujyane byibuze n'umuneke kwa muganga? Mu nzu z'imbohe muravuga Yesu wo ku munwa gusa, nta bikorwa. Koko Imana yo mu ijuru yambwiye ngo abaririmbyi mwibuke guhamagarwa kwanyu. Byaba biteye agahinda n'imvune mugira mu murimo w'Imana, ariko abenshi mumeze nk'abaherekeje umugeni. Muzarebe umugeni n'umukwe aba ari abantu babiri, ariko abamuherekeza usanga abenshi ari ubushyo. Kandi igitangaje, umugeni nubwo waba usanzwe umuzi, nubwo mwaba mubana mu nzu, kuko ari umugeni, uwo ari wese aba akeneye kumureba. Ariko igitangaje, ari umukwe ari umugeni, bose baba bitonze, nta jambo baba bafite. Iyo bababwiye ngo mwicare baricara, muhaguruke barahaguruka, babigirizaho ngana. Ariko isaha ibi zaba saa 4, igicuku kije, ijoro rije, umukwe afata ijambo atitaye ko uri nyirasenge w'umugeni, waba utaha mu kindi gihugu, waba utaha mu ntara ya kure, nta tike ufite, aravuga ati mwese musohoke mugende. Ntabwo wamuzana ati ndarara hehe ko ndi nyirasenge w'umukwe? Aravuga ati nushaka urare muri bordure, ibyo birakureba. Icy'ingenzi nari nkeneye ni umugeni wanjye. Igihe kirageze, Yesu aje gutwara umugeni we. Kandi mugeni nawe witegure, wiboneze, kuko utunguwe no kuza k'umukwe. Imana ibishimirwe. Nuko rero nkabwira abafite inshingano, nushaka uba uyobora na groupe y'amasengesho, yewe Imana ije kukubaza abo wayoboye aho wabagejeje. Ntabwo Imana yabatumye kwigisha amazu n'amamodoka, ntiyabatumye kurya utwa rubanda. Bahanuzi, ntiyabatumye kurya imitsi ya rubanda, gukangisha abantu ngo nutatanga aya mafaranga ngo Imana irakwica, ngo zana amafaranga ngo ubwire kanyarira, ngo utangire igitambo, ngo zana ngo miliyoni zingahe wabona ari nimero yo hanze. Ni ukuri kose, abesha amafaranga agiye kubapfira ubusa. Ndabwira hano abihano iwacu, Imana yarambwiye ngo kwambara neza bigezweho, gutunga amazu n'amamodoka bigezweho, ngo ariko imbere byose bigiye guta agaciro. Tunga amafaranga menshi ku makonte, abenshi mugiye kubura icyo muyamaza, ayo mafaranga agiye kubabera imfabusa. Muhungu, umujinya ugiye gutera abandi. Abagore mwanitse ibibero, n'abakobwa mwaranitse, muhumure, Imana yera yo mu ijuru ije kubanurira. Muhumure, Imana ije kwanura ibyanitswe byose. Yego, tugiye gusenga. Ngabonera no kubwira, ariko ntaribagirwa, sinareka kubwira aba batinganyi baje kwihisha mu nsengero ko umugabo ateruta undi mugabo. Ngo naragukunze, ngo urabitekerezaho iki? Ariko ubwira mugenzi we w'umugabo. Ngo none ngo ndashaka ko icyo ukeneye cyose ngikemura. Uri kubwira mugenzi wawe w'umugabo. Ntavuga batinganya, abantu bakayoberwa ibyo ari byo. Ni abagabo basambanya abandi bagabo, ni abasore bari gusambana n'abandi basore, ku buryo umusore mugenzi wawe akubona akakwishisha, akagira ubwoba. Harya ngo uburenganzira bwanyu burahari. Yewe, waba muri Amerika, aho muri hose, Imana yo mu ijuru ni hehe? Mwibuke iri jambo rivuga ngo Imana irakomeye. Nta hantu Imana itagera. Ibasha no kukurasa umwambi uri i Burayi ukakugeraho. Kandi mwibuke ko yicaye mu ijuru, ntabwo ari ngombwa ngo imanuke mu Rwanda. Aho waba uri hose, isi irayikontorora nk'akantu gato cyane. Batinganyi yemwe, uzi ko namenye ko disi ngo habaho n'abantu biyitirira Imana, ngo ari abapasiteri bitingana? Abo Uwiteka bamanuriye inkota mu mutwe, kuko hari ibintu Imana irambiwe. Imana imanuye ibyorezo, Imana imanuye ibyorezo, amakuba ku batuye isi. Hari ibyaha yahaze Imana, hari ibyaha yahaze Imana. Imanuye inzara mu gihugu cyacu. Iyi nzara, mwibuke ko yigeze kumbwira ngo Abanyarwanda bazasonza kugeza ubwo umuntu azajya yayura urwasaya, kongera kuruhuza ntibikunde, kubera inzara. Mushaka ubwami bw'Imana. Kandi yarambwiye ngo iyi nzara ntizakangwa n'abategetsi bakomeye, naho izahakomanga ihinjire, naho izagerayo. Ariko ngo abubaha Uwiteka, abo bose bakumvira Imana, ifite uko irabigenza, nk'uko yatabaye Abanyegiputa, Abisiraheli muri Egiputa mu byago 10 byose, ikarengera Abisiraheli, ni nako abantu bayitonnyeho Imana ifite uruhisho rwayo ukuntu igiye kubigenza. Ariko Imana igarutse ije nk'igisiga. Mu bintu igwiriye ni urusengero, ije kuzikinga kuko yashatse mu marira w'ubura. Kadusenge. Ndaguhimbaje, Mucunguzi wanjye, ndakubashye, Mwami w'abantu. Niwe gitare gitangaza amahanga yose y'abari mu isi, niweho mbaraga zimira izindi, niwe bwugamo bwacu, niwe ntare yo mu muryango wa Yuda, ukaba igishyitsi cyo kwa Dawidi. Izina ryawe ni iryera. Niba tugutonnyeho ukabishima, wemere ubusabe bwacu, uramire ubugingo bwa benshi. Abaguye ubegure, abasinziriye ubakangure. Garuka ku itorero ryawe, Mana Data, wongere ukangure abantu bawe. Ntabwo twifuza ko barimbuka, ariko Data, niba tukugiriyeho umugisha, tabara ubugingo bwa benshi kuko burimbutse, kandi amaso ya benshi arahumye, nta mbaraga zo kubireba, kuko benshi bari kuramya ibigirwamana, abandi bakaba bari kubararira ibidafite umumaro. Ndakwinginze ngo wongere ukangure ubwonko bw'abantu, bibuke ko mu ijuru hari Imana. Urakoze kubyumvishije kandi kutabaye. Ni mu izina rya Yesu, amen.